mugoroba itorero ndamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa igisiga cy'urwara rurerure wanditswe na Muhora Cye Viviane unonosorwa n'itorero ndamutsa burya kuri iyi si twese turi abagenzi kandi iyo tugana ntituhazi gusinzira tunyuramo iyo tugenda tuyibona ariko se kubera iki nakumva ko muri iyo nzira nyuramo uwo masanze namuhutaza uko nishakiye ngo nuko ntamwishimiye ese ntibyashoboka ko tuyinyuranamo amahoro tukagendana urugendo umunyarwanda yaravuze ngo uvuge uziga kuko ntawe umenya aho bwira ageze itondere ibikorwa byawe bya buri munsi hatutazava uba ka cya gisiga cy'urwara rurerure kimennye inda dukurikira umukino ariko ranye duka nawe rwose kwiguzashaka ahantu hagutse tukajya tubona duparika mu modoka hatekanye turiri niko basha urashaka iki ku modoka yanjye sha iyo retroviseri murayijyana he bantwari iyo retroviseri nimutimufate nimutagatanga dore n'ibyo byana bibiri nimutabane abo bana babiri barayitwaye barayitwaye akira retroviseri yawe boss nayibatse none se we n'urumwe muri bariya mwagiye mushaka icyo mukora mugaraga gucungira kujya abantu twihaye njyewe ariko si undi umwe muri bariya boss ntabwo niba rwose icyakora kuko iyo umwe muri bo ntabwo bungaruriye ibyanjye bari batwaye ngo rumfashe gushyira ibintu muri butu imise ibyo ngibyo ako gafuka ko biremereye ra biremera bite sha urarwaye se kuko tundwara tukunaniye umusoro ngarukye koko rwose boss ni inzara pe inzara ndashonje kabisa simperuka kurya ngaho none ujye mu modoka tujyane hano imbere nkugurira ibiryo oya nakwanduriza ikankari boss nsigira basi wenda nk'akanota aho nigurira akavange hari epfo kwa kazungu none se utuye hafi aha igira uti ntoya ahahubwo hano munsi y'iki giti se cyane rwose niho nibera ntibishoboka ahubwo ubutaha ujye uparika neza utazanyitura hejuru ariko ku manywa mba natabanye seda kereka ari nka nijoro utarebye neza wansiyonyoza ipine niryamiye ariko se urakomeje koko niko sinagira ngo uriganirira da nibyo rwose sinakubeshya hano niho niganyikira iyo bwije sinkubaza byinshi ndabizi ubuzima iteka niyo mbere uko tubyifuza ariko se uwagukura aha ngaha ntiwabyemera umva bose ni ukuri pe ni ukuri nabyemera ninde se wanga ibyiza uretse ko abibura ubu ngize nte nkabona aho nakwepera imvura ihora inyagirira aha ngaha nahitesha koko ninde ushaka kukujyana iwanjye rero mujyana iwanjye kuko numva amahirwe yaba nsekeye se bose rega urumva n'ubundi twari dukeneye umusore wo mu rugo wo kudufasha akazi ko mu rugo nyine birumvikana ariko uzi ko urumva wagashobora uko mbona uko ntacyo ntakora pe ibyo ntazi nabyiga kandi nabifata vuba none se urwimba ngahe niyo utampemba rwose nkajya nirira nkanaryama mu nzu byaba bimpagije boss oya nta mugabo ungana nawe gukorera ibicu gukorera inda gusa nzajya nguhemba rwose nta kibazo wowe rwose uzangenera umushahara ntaribi ngaho ifunguro ngaho wije mu modoka tugende amo none wowe waberuciye ikiziriko pe urambonye none se ndabeshye uheruka hano rya rutambeshye wahora n'iki ko kaba kandiye n'ubu nuko ndi guhoza umwana naho ubundi no gusohoka nitombora rega n'ubundi bazakongeza ugakore kose hari haba akazi kenshi sinzi ko nagashobora genyine burya se nyine nabonaga ubirukanisha nkagira ngo ubushaka kuhaguma wenyine pe ariko nirukanishije nde muhoza turazanye wikwijijisha uvunisha abandi bana ukabateranya kuri nyokobuja mabuja ntumuzi wowe icyangiritse cyose ni ukukiriha ubwo rero nahishira uwangije ibintu bakankata amafaranga yanjye umuretse ntamenye wabyangije se ntiyabura wakata akabyihorera jyereka kurega abandi bana nawe rwose ahandeka nawe bikize undi katari wowe ndega ubwo urahinda mu biki nakoreka ntigendere ndumva uyu munsi tutari buhuze nkureka kabisa ngo bite kuri hano niwe boss uzembagize umwana ngo ndebe kacice karari kurira cyane nuzi nyina ntarataha yaje kuki se utamuhaye ngo mwibe yambwiye ngo arananiwe cyane arashaka kuryama iki tukamire bamuzimara uwo muntu arasa watuma tuza umwana yabyaye nimunaniwe iki simbizi ariko umwana araza guceceka ariko nkomeze muzembagize ubu se ibyo wagombaga gukora byose wabirangije oya nari nkiri koza ibyombo kandi sindateka cyatugira ushyire kampira umwana
hasoni ariko nawe urasobanura ubwo bwibone yadukanye muri iyi minsi uwo mutonto muri kumwe se nuwahe boss nugiye kujya gufasha imirimo ubwo se no ubwo siki genda ufungura urugi hariya hasoni reka mbafungure umwana wanjye aba yahuguye mwamuhinduye nka radio yo ku gasozi Nu, Unde kwibaza aho kuba ikintu gisa gutya ariko wagiye ureka imvugo nyandagazi kampi ariko kuvugisha ukuri n'ibyicu mu bitumirano uje wubaha abantu bose urumva utitaye ku buryo bagaragara wansubije ikibazo nakubajije ariko ikibazo kiheje uyu muhungu rero nkwatonganya n'amazi wamutora guhiye namubonye ku nzira afasha kugaruza retrovisera abajura bari bibye barahinzanje purasahe bwo gukaraba cyangwa kumesa Nu, Ingegera surabona yafuye ikiko. Ariko jureka gutukana wa mugore. Ahubwo nawe je usirimo kumenya no kwana n'abasimba. Musagutya buriya yakwarurira ibiryo kabirye koko. Ariko kamire waje gabonye ubwira sinagasuzuguro. Kwishikiza ndatanga. None washaka ko azajya tugaburira ibiryo byaguyemo imbaraga sa ninda rero. Gabanya kwishongora kami. Nawe ntiwavukiye muri iyi nzu. Ubwo kiko twahuyumeze se? Ntibatabyibuka. Ariko se nani ngejeje ahuriya mutindi. Yasaheruka kurya ryari. Kurya se abantu bose niko barya buri munsi. Ubona wirugume ni ibiryo ukagira ngo abantu ntibabibuze. Ntibijanye no gutya nawe yakaraba gacya. Akanambara neza nk'abandi bana kabegwa. Yewe. Ibyo bizatwara igihe. Bitwaye igihe. Usajya arare hirya bya mukikoni. Ntazanzane inda n'ibiheri n'imbaraga sa munsi rwose. Umva wa mwinena wagira. Agomba kuba hano ubwire muhoza mufashe kumenyera kazi uzakoresha n'abadakoresha ireka ibyo tubyihorere arimaze kukiwanze gufata umwana ngo muhoza abone uko akora kandi kazi numvaga ninaniriwe nashakaga kuba nirambitseho gato unaniwe se kuba udashobora gufata n'umwana ngo umuryamane umuhibe ariko wose numva ikibazo ufite ikibazo kirahari kuba muhoza yateka cyangwa koza amasahani ahetse umwana bitwaye iki ariko uvunisha umwana w'abandi kubera iki mbese ubu umwana wanjye arinda kurira gahogora bigeze hariya gukora iki sicyahemberwa se Mbergwa, kwa mbergwa kurira umwana se mbergwa no guteka. Niba udashaka kwikuza umwana noneho rero. Njye mu gikoni nawe amenye umwana. Simba nasuzanye nduzajya ateka. Reka rero niruhukire. Ubundi wo mutangiye kugirira abayayi muhubwo kaba kabaye. Ndakuyamye kampi. Ndakuyamye ntungaro hayo matiku yawe. Ubwo suru umubyeyi nyabacyo utikoza umwana wawe. Ehe. Tuba wiriwe ubwo ntawe nagukumbuye wanda ari nacyo kiba kimuriza. Ehe. Uranyigisha kurera se? Mbona warabyibagiwe. Ubundi yakoze ni ngiye biba bireba. Nubwo ndeba wabyivanze mu kazano yo gutambajije. Cyakorora muzanye rwose w'icyotsi. Gusibyiza mbona wa musubizi wa mutora gushye. Ntazishaka irundi usa neza. Ushoboye n'akazi. Nta wajya. Ubuse wari umaze igihe kingana cyo waramubuze. Umva nta wajya uzamugisha zakora. Ewe. Ibyo gusa nabi byo rwose uzamusirimura zasirimuka. Ahubwo cyakira amazi. Cyakira amazi niyo hagira ibindi bireke. Ata. Iyo ni ya. Ngize n'umunsi muremure. Ndumva ninaniriwe. Ari nyamuke mukuri ndura hanga aswe. Hakose buriya kamire yikanze iki? Kubera iki uvuze gutyo? Wabonye se ko rero wenyine utaraje gutabara nyiramana. Sha ndakeka ko wenda yabuze uko yinyagambara kubera imirimo yo mu rugo. Iyo si impamvu. Wose twebwe twese nta mirimo tugira mu ngo zacu. Urerekasa n'uwaremaye kubera kumenyera abakozi. Ashobora gukora pinza amasaha ya abiri. Yajya kumesa no guteka bukabura mwiranye. Niba se ko ntacyo yishoboreye se yajya areka gufata abakozi nabi. Abafata nabi se burya. None se ubona ntawe uhamara kabiri ukagira ngo bigenda bite. Yewe simbeza ariko hari n'igihe umuntu aba ari mu bihe byo kugeragezwa da cyangwa hakaba hari n'umuntu bashuka akabajyana ahandi reka kampire niroho mbigirira imubuza kurambana abakozi aha buryo urunyuze inyuma ntamenye ibiruberamo nawe se umuntu udatuma umukozi yicara muri salo ngo arebe n'amakuru wenda abayanga ko bakora urugomo ngo akazi kadapfa
ibyo wenda reka mbyemere naho si byo kubakata amafaranga ya hato na hato ye ibyo byo nta gisobanuro wabibonera da byaba ari amahane ya munaniye si byo se nakubwira aho kamera dashobotse usiko hari ni gihaguraje cyangwa mata hagasiga bikingiranye ngo abakozi batabinkwaho asike ngo sugo busambo nubwo iki ko bugingo atabuza yo guhaha si yagereka abantu bakirira koko nange byaranyobeye kandi buryo ngo umukozi wasohoka mu rugo mutumye cyangwa agiye kwivuza ngo ntiyamuhanura urushya rwo kujya gusenga ushatse gusura iwabo ahita mwirukana ngo ubwo abahaza akazi yebawe nibyo byuvuza ari kuri ndumiwe pe maze hari n'umwana wa mubyara wanjye wari wansabye kumushakira akazi ubu narinda yandi umushyere kamire sigaho kuroha uwo mwana uzamushakira ahandi yewe niba ari uko bimeze ndamubwira abe yitonze mushakira ahandi hazima ariko se ko kuvuga ari ugutaruka abantu ko bahoze bavuga ngo umugabo wa nyiramana burya yari afite abana babiri hanze kuki se batabererekanye kwirimbi simbizo wenda bazaberekana mu gihe cyo gusibuka kusaho nari mpagaze hari umugabo wavuze ngo mu gihe nyakwigendera natangiye kuremba cyane ngo yaba yarabibwiye umugore akamusaba n'imbabazi ubwo ntiyabyakiye neza ubwo atabagaragaje mu bana banyakwigendera sizi ngo abyakira ahubwo ngo ahise arakara atangira no kwanga kumwitaho banakeka ko biri mu byamuhuhuye gusa nyine nyiramana naramugaye pe yewe n'umuco rubanda shanti babyoroshye ubwo zikubana n'umugabo zingo ni nyangamugayo ejo kumva ngo afite abana babiri hanze kubyakira n'ukuri biragoye nakumvise nawe karamaga bikubwiye wa mukuramo yo kutsa ibyo sinshaka no kubitekereza imana izabindinde rwose kuko bimbayeho njyewe nasara ese yo kugenda urangaguzi wa mutazi yujya uhambonye cyane kuri pende wibeshye ndi mushya muri aka gace ndakwibutse ejo nakubonye uzanye na boss wa muhoza warambonye none se agasuko ka hano kabahewe tambika uwo muhanda ukomeze wigira hirya urakagera ubu kanatangiye rwose ok cyane kuri urakoze pe none se wewe ukunda wanyu uri kwihuta cyane bimeze bite urebye nibyo mabuja ntumye ndagira ngo nihute nasanga yarakaye iyo murege mbona ameze nk'uwagira amahane aha ntabwo ameze nk'uwagira ahubwo arayagira reka ndetse menshi aho ngo ukomeze ako gahanga sha yewe ibyo umbwiye bishobora kuba ari ukuri yatangiye kugushihura se aka kanya kunshihura gusa se gusa nyine nizeye ko bizageraho bigashira nkeka ko wenda ari uko ntaramenyera reka none se nibwo bwa mbere ukoze akazi ko mu rugo we sinkubeshya rwose nibwo bwa mbere urebye naho nabaga nta mirimo nk'iya hariya kwa mabuja nakoraga uzi ko isima yabo umuntu yirebamo nk'indorerwamo we iriya ntabwo ari sima ni amakaro reka babyita amakaro se niko yitwa nyine urane rwose ni ubwa mbere mbibonye uzi ko natinyaga guhagarara ngo bitameneka mukanya bambwiye gukoropa tukaha amazi neyi ntabwe mbananyirinje ikibuno wazi ngo ariko ushama bujana muhoza baransitse koko nabuze aho mwirwa amakara nyerera nabisha gikoropa wambaye inkweto ikindi cy'ukoropesha itorosho nibyo byoroha ngo itorosho none si itorosho ni ka karingiti gatoya muhoza yampaye ngo abe ariko nkoropesha buranseka akaringiti cyakora kuko nimba ari ryo turusha nabonye ko kugakoresha byoroshye nubwo bisaba kubona cyane ariko nyine ntacyo byantwara pe nzajya nunama n'ubundi umugongo wanjye uracyari wose sha igiturage kizakuvamo bigoranye pe kizavamo bigoranye none se reka mubaze nawe utuye hafi aha bakuri kiriya gipangu gifite urugi rw'ubururu ariko usubundi reka nkubaze amahane ya mabuja wayamenye ute ukunda kugenda muri ruriya rugo nkoramo ndahagenda cyane muza ni inshuti yanjye ni byiza noneho ubwo nanjye tuzaba inshuti rero reka nihute batamerera nawe ubwo tuzasubira ubundi se we iyo batuma muhoza uhamenyereye cyangwa wenda mukajyana akakwerekera nyine urumva muhoza yashatse ko tujyana mabuja aranga ngo agume mu nzu ntamujyanire umwana mu muyaga
none se ntambwiye kutaza agasuko kino kabawe aha ya mahane se ayimubye arambira ngo mpashake nimpabura nkomeze ndorongutane eh kuko ngo nubundi namenyereye kuba mu muhanda da cyakora rwanda bagira imitima mibi pe none se kami uriya musore duya soka nuwe ngo no muwoye bugingo yanzaniye da koresha umusore n'umukobwa uzabivamo simbizi ubwo nzagerageza n'ibyanga zasubiye uba mutoraguye aho nawe uvuze nabi rwose araho mbeshye se niba mutoraguye kuri kose si ngombwa ko kuvuga nshuti yanjye kandi ariko nubwo uri kwinanura ujyaye sinakubwiye ko utazahingutse urusura rwa imbere y'abakitsi banjye mumbabarire rwose narinje kubabwira ko amashana yawe wayaburiye hese kuri nayabuze ahubwo se nsubire onza n'intoryi kaza n'ibintu ha wacyo ntazi niba kugasuko nta mashahari se iyo baririza no ku mabutike ubundi urwo rutwe rwa rurimo ubwenge cyangwa nishuri rwikoreye bana we sigaho nawe rekeraho gutukana si nko kumushisa ni mazi ubwo atinyutse ute kwiyambika imyenda y'umugabo wanjye ariko ni boss wayimpaye se nyina aho ngaho imyenda myiza gutya se yayiguha gucike wese nawe so wigeze umuntu yambaye imyenda nk'ingihe wabyimbye nta soni sigaho kami sigaho ikuru bantu uwo mwana rwose ikuru bantu uwo mwana nuko uramapfuma sigaho utamwambika ubusa rwose nawe ntiyamenyereye kumunuza se ubundi bira byahi yambaraga byuzuyemo imyenge ahantu hose bitaniye no kwambara ubusa sana mose nyine barakuze sana imyenda se wayambara uyambara ubusa mwarekeye mu rwanda niko wundi ngo ingegera niwe wayihaye imyenda Nije wayimuhaye nyine ikibazo cyo ni ikihe ikindi kandi umusore yipfuye akarenga icyo kijambo cy'ingegera n'ibindi nkabyo bitamesha uvuga sinzongera kubikumvana none se nigute ufata imyenda myiza naguhayemo impano nyiguze impenzi ukayiha umuwoyi iki gicucu uko ni ukumvombye ni ukumvombya rwose ntiwambye se nguhombye iki imyenda warayimpaye warakoze ariko niyikingwire niba se utakigukwiye wayihaye wikwiriye se bigutwaye uko ni ukunsuzugura ariko uko ni ukunsuzugura nakubonye muri iyi myenda ejo azabona umuwoyi yayambaye azagira ngo iki azagira ngo ntabwo turi abanyacyubahiro ariko ibyo ntacyo bivuze rwose imyenda irasa kandi gutanga birasanzwe nakojeje isoni kugira neza n'utwe wa muntu we mukabute geza aho utivanga mu by'urugo rwanjye ndakubwiza ukuri utaha ubwo watumiwemo urabyumva nta nama nagusabye nakumvise nta nimba wajye ukema gusubira umugore we rwose ndabinginze niko guha kumva yuko pesha uwo kwa bugingo yagira ngo iki koko ni ukuri ndabinginze pe mu nkope nzabishyura n'impimbwa rwose ese burya niwo uzanyishyura ntabwo ari shobuja ntabwo kuva ryari utunze uri gukoramo ba bose bahise bagomba kwishyura ngaho umbwira rwose erega ikibazo nagize ni uko amafaranga bampaye ngo nze guhahisha nayabuze niba nayarambitse ahantu bakayanyiba niba ari njye wayataye mu muhanda simbyibuka rwose kandi mabuja aje agasanga ntahashye ibyo yasize ambyiye sinamukira ariko kambere yabanye ati hanyuma se umubwiye uko wayataye yabigira abyuze wowe maze nabimukojeje arambwira ngo ibyo mbifate nk'aho atabimenye ngo ndetse atazanabimenya ngo asange ibyo yantumye byose bihari koko yewe kambere bajyaga bavuga rimwe na rimwe nkamuhakanira ariko numva ari ibamba pe ubundi nangahe bakwiye kari ibihumbi mirongo ine ra yonyine niyo kambere yumva ko igikuba cyacitse rero ntumuzi gate ndibaza ukuntu nzishyura amafaranga angana n'umushahara wanjye w'amezi abiri yose nkumva birandenze gusa kuko nta kundi nabigira nyine nuko ngomba kuzahisha naka ntiyabikora gusa iyo yakumva ko wakora amezi abiri udahembwa bigakunda buriya wenda yabivugishijwe n'uburakari araza gucuruka mabuja ntimumuzi muramubarira ntacyo rero kamuhamagaje shobuja noneho mubwira ibibaye oyawe mabuja abimenye yanyica yavuga ko namuteje umugabo ariko se kuruva kamera aguhamuye wa mwana w'umukobwa reba iki se ubundi yaragutumye amata y'umwana sererake imbuto ndetse n'isabune y'ifu injira mbiguhutahe rwose ibindi ndasa kubivugana na shobuja ariko rwose ntunteze databuja ndakwinginze oyahumura ngiye mfite ukundi igenza yewe hari yaze ko mbamenyereye none se ubwo urabigenza gute gate ndani biraguza angaba mvuga kami bishoboka bite ibyo kurya byaba bitaraboneka kamire se wowe mbwira ariko mvuze gahora ntitwakumva urumva uburyo bunyabiza
kamire kamire nsubiza nyine byageze bite ngo sasaba mwe mutarahisha ninde se kubwiye ko bitaratunga ko muvuga ibyo mutazi mwese mwabujwe n'iki kunegurira mesa ndaje mu masafuriya kwiyarurira ariko cyo ndumva atari ikibazo kinde bageye kamire ugize ngo kigamire kuyiza ni umukozi se yurambaza iki ariko ibyo bintu zabivuga kugeza ryari ndumva icyo atari ikintu twapfa rwose tutagipfase gushaka abakozi kubahemba no gukurikirana imikorere yabo ni inshingano zanjye sinjereye impamvu byivangamo warangiza ukanazana abantu badasobanutse rwose nitwunganirana mu rugo imana nashatse kugirira umuntu neza kubangamiye wiye urabura gufata umwanya ngo umwigishe ukiriwe mu matiku atambaye agaciro nawe nzigisha kandi njye nakubwiye ko uriya muhungu ntamushaka hano urabyumva nutamuvana hano nta mahoro azigera haboneka ibyo ndabigusezeranije ariko ubwo ninjye ubwira gutyo kampi niba niwe mugabo muri uru rugo none uzamwirukane ndebe rerere ibyo ntubinkangishe di urugo si urwawe wenyine turarusangiye nta mpamvu rero yo kuzana abantu tutabigiyeho inama ngo duture aho ngaho ariko nzagusobanura ngeze ryari nta mwanya wo kugisha inama nari kubona kubera iki nakoze ibihutiyeho kuko nabonaga umwana ababaye yarakeneye ubufasha ubwo bugiraneza wihaye rero uzabuzira ariko ntukapfe kunshyiraho isoni rerere wowe kubazanye murumuna wawe kuba hano hari inama wari wabanje kungisha nigeze nguteraho amahane uriya ariko nta handi yari afiteho kujya yakaranye isubu yari ahafite ibyo se birandeba imbabare zose zizajya uzirazizane hano nzana ibiryo ndashaka kwisubirira mu kazi ibindi turaza kuvuganaho ningaruka wabwiye iyo mandwa yawe sikabikuzanira ugize ngo iki kami imandwa yawe kami utangiye kurengera rwose ukuri gusha mu ziko ntigushya ariko nta kindi cyatuma utsimbarara kuri uriya mutindi ubwo ntubuze ibyo uhamura cyangwa ibyo umwikurizamo ariko uba muzima kami ndahamura se ngewe ndaraguza cyangwa ndaterekeye yewe ahubwo impamvu ndayimenye kuki koko ntabitekerejeho kari kose uyu ni umwana wabyaye ugatinda kumutarura kami nzanira ibyo kurya ngabanye nk'ayo magambo yose muri hinduru amugore ni iki se ko wisharirije nsariza se gute ese iyo umufashirize iyo yari ari ntuze kumunkandagiza wari kuba ikidi wari kuba ikibuge byari ibyo nakubwiye niko kuri urumva ikiraho gushaka izo mpamvu zindi zidafite epfo na ruguru nyiyenzaho gusa nzana ibyo kurya ndisonzeye ntabyo nkuzaniye hamagara uwo muhungu wawe abizane ndumva n'umutwe unyirira ngiye kuryama ntihagire umuntu uza kumbyutsa ariko nk'ibintu n'ibiki koko ugusubiye mu buryo utanga buriya yakare mbayo hano nkubwire sha yakare karame boss ngwino hano sha ngwino hano nkubwire mwiriwe neza boss mwiriwe neza ako gakapusi nimuzane mbakire ndakira ni imyenda nkuguriye yoo murakoze cyane boss kwari nyinshi ubu ntiyabahenze cyane wowe nta kibazo yewe ubu nawe ugomba kwambara ugasa neza mbega ngo amahirwe aransekera noneho bazandoga kubera ukuntu ngiye kujya nsapa noneho numara guhisha uze gufungura ujye ku muhanda bakogosha agira amafaranga nibyo rwose boss nanjye numva guhe umusatsi umbangamiye akira amafaranga rwose hari wese ko ntanumvugira kuri telefone ubundi ya kare yewe telefone se nayikura ntayongera pe ubwo se umenya amakuru y'inshuti n'abavandimwe yewe nagira ntese kubuze uko agiragwa neza si ukuvugana ute n'umukunzi wawe umukunzi yewe wishinyagura uzi urabona uko nzi uko nguko hari umukobwa wanyemera koko bose ntiwayeze humura igihe ntikigera uzamubona yewe simbihakana ubundi sinarinzi ko nanjye naryama mu nzu nziza gutya nkajya njya saa sita na nijoro na mu gitondo nkanywa icyayi naza gushakira agatelefone yego ujye uvugisha inshuti zawe n'ababonaga hariyo ku muhanda yego nanjye nshobora kugukenera nkagukenera ntari hano nkaba naguhamagara yoo kuri bose nukuri murakoze cyane rwose urakoze gusa ubundi wowe mbona uri nka marayika imana yohereje ngo inkize umwaku nakuranye iyo ntacyo sha ngaho ndebera n'ibyo kurya byabonetse nzaniye zagusubira ku kazi vuba urangiza kumesa iyo myenda erega sha mfite ibisebe hagati y'intoki nawe si umesheshe isabune yipfucika ibisebe we kubicika gusa ewe nanjye ngitangira akazi byambayeho buriya numara kubinyira bizashira ndatunekeye n'amaraso aravusha yaba we none se warekeye ayisiga ukazayimesa ejo we yaba we uzi ko nari nshize neza amaraso ubu se ndayireka mabuja asanze ntayimeshe koko namukizwa neza
We, harije ni mwere yasuhuye ejo? Kandi nimugoroba yarayambaje impamvu ntayimeshe. Mubwiye ko ndwaye ibise mu ntoki numva ntabyumvise. Ndabyibutse. Narabyumvise ariko gusomera nuko nabuze uko mbutaha kuko nari incunze amata bibe ngatabirira muziko. Yamva ndi kuribwa ariko. Garagara. Urumva sanze ntayimeshe kuko atanda bivu. Shari mwakirano kabyo. Ikibazo se nanone nasanga utarahisha kutari umukire. Nta kundi nagira nyina kora icyo ashaka ariko ndabanza nyirangize. Reka nkube mpe kukumesera nawe utekeda. Nawe yamazi yagiye uravuye mu kama yo kumeshesha ya bebe. Apo mwumva se. Aho gisara nare nicaye. Niko. Umva. Niba za gukonza kumesera makoyi n'ibi bisebe rwose bikanyuza neza neza. Umva. Reka ngufashe mabuja ataza kukwirenza pe. Urankuriye neza neza. Iya kari. Karame. Hari ikintu mpora nibaza kikanyobera. Gusumba bari mumbwize ukuri. Niba ari ibindi bambaza ndakubwira. Burya njye sinjya nshobora kubeshya. Mabuja haba hari ahantu mwari muziranye mbere yuko uza gukora hano. Kubera iki sumbajije gutyo? Uwareba uburyo akwanga. Yakeka ko hari ikindi mupfa rwose. Ah, umva. Namubonye ngeze hano rwose sinakubeshya. Siko akazi mbona umaze kukamenya impamvu nta kiza kubonamo n'iyi iteka abagushiyubura abagushaka impamvu. Umva nanjye ndabyibaza nkabiburira igisubizo rwose. Sha nsanzwe mbizi ko mabuja agira amahane ariko wowe yakubonye ahita amera nk'intarengore yakomeretse. Wahasanga kuko ntabereye gukundwa nk'uko bamwe babivuga. Mbona n'isi yanyanze se. Ewe abandi najyaga mbarega ariko wowe sinzirwa niteranyiriza ubusa. Urwango mwabuja kwanga rurahagije. Yewe ubanza bishoboye yanyikoreza n'iyi nzu. Ariko se we wazamubishije ukigendera. Cyawe nta makuru ufite. Ngiye se ko ntaho ngira. Isubire muri ruhurura. Wazashatse ahandi akazi se. Ngezeyo se ngasanga ari babi nazazirira mu ngo z'abandi kugeza ryari. Simbizi ariko ngo ntayitinye itarungurutse. Ushobora kubona abantu bafite umutima mwiza da ufatuza. Shamuha reka nkubwire. Nzaguma hano nihanganira ubugome bwa mabuja. Nibura hano ndarya nkanaryama mu nzu neza. Ego ko kami ndakuri kuko ni wari umbonye ko wari utambutse utasuhuje. Nari ndangariye muri telefoni sinari nakubonye. Wakoze se ko wizeye mu isoko? Nakoze. Ubwo nari nsabyaga gushya hari akantu nashakaga kugura. Noneho ugasubiye? Oya ngiye mu rugo. Sema, ubwo kanzu yapfuye gutyo iracyatinyuka kuyijyana mu bantu. Wagiye wiyubaha koko. Ariko wagiye ugabanya kwishongora kampi. Irashaje, ariko ndacyayijyana mu bantu kuko ntarabona ishya yo kwisimbuza. Keretse wenda unteye inkunga. Umva, uzave mu rugo tubivugane rwose. Ayi kanzu ebyiri sinayakundije. Mbaye ngushimiye. Ariko hari akantu gato nashakaga ko tuvugana. Singutindira rwose. Mbwira nacyo. Niko, nakugendekeye gute ko wacitse mu rusengero. Ehe, ubwo uraje nawe. Ninde wakuntumye yose ngo umubwire ko wambuze. Awe rwose, nuko numva ntaherukaga kukubona. Niko, nawe ibisubizo byarakugushije nkaho njya mbona. Niko ye, ariko niba namwe mudasiba mu rusengero umwana amazwe n'ishyari, njye utaheruka mu mushiki. Mbona ushikira? Nta shyari ngufitiye rwose mwene da. Imana yaragusubije kandi nanjye nzi ko isaha yayo nigeri. Aha, none wanshakaho iki se? Komeza uyititirize urebe ko nawe yazakwibuka. Njye wundi ko icyo nashakaga narakibonye. Mbese nawe wabaye nyamwanga iyo byavuye. Nkwiyame nyirakana. Nkwiyame ndakwisabye rwose. Mara nta kibi nkubwiye. Ubwo bukire bwakujyanye kure y'Imana ishobora kubuguha kuri rimwe. Kugira ngo yongere kubona. Imana si se wanyu rero. Ibyo nyifuriza si byo yibwira kungirira. None se niba utanumva ko guterana n'abandi ari ngombwa ntiwareka kujya usuzugura abo wibwira kuruta. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga iki? Reba uburyo wanditse kandi ngo nambaye ikanzu ishaje ndeba nk'ikintu gihaza. None? Ureba uburyo ufata umukozi wawe mu rugo nk'aho watari umuntu. Nakumvise ubwo ni mukabutera wakunterereje. Uriya nawe agira amagambo menshi kubi. Ni wowe wenyine se? Kwa bagenda iwawe n'abaturanyi bose babizi ko imbwa y'iwawe irusha uwo musore wakugoreweho agaciro. Ntarekoye, ariko niba mwa mukumbuye icyayi cy'amata mwagiye muza mukakinywa neza mutitwaje ibindi. Ndibaza impamvu aho ntangire mu isoko wari kuzaza mu rugo ukanywa icyayi ukirira no ku gafiriti. Nubwo nkennye sindageraho kugenda ngabuza kampi, urumva? Nakugiraga inama ngo ugaruke utaratana cyane. Kandi izo nama zawe hirya di ntazo nkeneye. Sinzara n'icyari biba bikuvugisha hari ikindi. Ndi mubi gusa. Enfin.
fata tudufaranga ujye kugura tuvuta ndabona umwera wakwishye cyangwa ndeke mereze kumuntu ntayize mpamagayira alo ninde tuvugana nitwa Mukanyandwe Kansirida kuntu vyo zina rugwa mbere ndyumvise ra nibyo ntabwo mundi none se mpamagari iki nimero yanjye se ubundi wayikuye nimero yawe nyihawe n'umucuruzi ujya uhahira witwa Kaburame ndamureba hanyuma se ngufashe iki nyine Kaburame yambwiye ko yabonye umuhungu wanjye yinjira mu modoka yawe kandi kuvuga ngo ntarongera kumubona umuhungu uravuga iyo karemye se nuwo rwose niwe mvuga yego ntabwo yakubeshye rwose kuko yarambonye mujyana none kuko aherereye ngo uhambire nkumba uyu mwana wanjye rwose mfasha mbashe kumugeraho ariko se ko kutabeshye yakaremye n'umuhungu wawe ko duhura bwa mbere yambwiye ko nase duhura bwa mbere ko yambwiye ko yiberaga ku nzira kandi ko nta babyeyi nta n'abavandimwe agira niho ndende nakubwira kuri telefone mubyeyi ntayinuko y'abandi ntayamara ndangiraho namubona ibindi nzabigusobanurira nyuma yewe uwo muhungu wawe abiwanjye rwose nibyo rwose urumva ndakumva rwose niba ushaka gusura umuhungu wawe wowe uzatege imodoka nugera mu mujyi ushake uburyo umpamagara maze nkuyobore murakoze cyane rwose ariko se meze neza umwana wanjye umva arahari akomeye rwose ahubwo ufite ubwoba ko udashobora kuzamumenya n'umubona kigekata yarakibushye se noneho erere kugibuha gusa araga ntakishwe n'uruzi yewe si uko ubyibuha gusa uzaze nawe wihera amaso rwose utaza kugira ngo namukabya nkuru mana we utumye urukumbuzi rwikuba rwose nibyo ukwezi gutaha mu mashyirahamwe yo bazampa yose nzahita nyakoramo itike nze kwirebera umwana yewe nta kibazo rwose uzaze wisanga none baracyakunda amateke n'ibinyama yogingo ndamuzanire muhoza aba yibereye mu nzu n'umwana ngacuranga iyi radiyo ngo imare irungu jya ugabanya umuriro rero jyese nkeneye ibyo biririmbo byawe by'ibikwangano naho muhoza uramurenganya ntawakwishimira kuguma iruhande erega nari nzi ko mwagiye ku kazi uyu munsi se mwarwaye jya ureba ibikureba urambaza impamvu nagiye ku kazi turankoresha wa macuhu ariko se mabuja ko maze igihe gito hano kandi nkaba ntakose nzi nagukoreye unyumvira iki koko ariko surete kwigiza nkana wowe iyo wirebye ubona uri uwo gukundwa abakwiye gukundwa uko baba bameze ariko nzi ko nanjye ndi umuntu nk'abandi urwo rusura rwawe nirwo rwugiza mbere y'ibindi byose ese ko atari njyewe wiremye niba nsa nabi nabizira koko si uko usa nabi ahubwo mbona usa n'umuntu nzi uretse ko ntibuka uwo ari we n'aho muzi uwo muntu se yaraguhemukiye wimbaza ubusa ko mpa ubugenga gukunda nabyo rero bindi ahantu ubusa arankunda koko kuko abantu bazira ubusa cyangwa sha uri umwana yabyaye hanze mukanjijisha ariko se yakuzana gucugusa ko wenda yagushakira kandi kazi gafatika n'urwo rusura rwawe ntawe uruhuriye n'umugabo wanjye w'ibogari ndarengana rwose gisindi uwa hafi aha naje nje kwishakira imibereho atabuje umunsi azana hano n'uwo twamenyaniyeho waje gushaka imibereho yewe warayibonye ntugasekwe ikintu kingana nawe kikirika rya rugo koko si akazi se numva abakuru bavuga ngo akazi kabi ni ukwiba no kuroga gusa umva mbese ubugoryi bwacyo umugabo ungana nawe ubwanwa buri nka gishwati ukwiye kuba ubyaye nka kabiri none urakirira ugukomba amasafuriya nawe ngo akazi ntawanga uko abaye mabuja habona arakaba uko wabaye uko none se hari icyo mwashaka kuko nkora igirayo cyangwa se igirayo dore mpanagura inkweto zanjye ziri aho ngaho hari aho nshaka kujya mu kanya zimwe z'agatoroka reka rise ariko nkawe baguturaguye mpanagurira inkweto vuba none se mwasobanuriye ko izo mpanagura ari izihe zimwe zifite agashumi k'inyuma he wimena umutwe genda ndabwira muhoza aze kuzintunganyiriza nuko kibona cyarakuriye ubusa nk'igihaza ubundi iyo bugingo akirira imbwa byari kuruta urumva ikajya irarira urugo reka nanigendere cyangwa ukomeza kubonesha umuntu yewe imiro iragwira aka gahinda se
njere na hondo teshkwe mga koko. Oh, njumoka. Ah. Omohi. Karame. Wiriwe. Yeah. Wajiri jaris. Aha. Mazakanya nuko numvaga nyoko uja kugira nawe nkisha ngatambona bikaba bibi. Wanyumvise? None se umuza agihewe ko atari gukoma. Ah, ari mu nzu. Izi saha ararwaye se? Oya. Kuko yaragiye kuryamisha bibi. Ariko z'ubundi tabonye umuza njye niwanganiriza. Aya da. Ayo mahirwe se nayitesha. Abasha. Ngo sumaze gusirimuka noneho nawe uzagukira pe. Mbese nuko wari ushabutse we? Simbizi. Ariko nge nzi ko ntigeze ngira isoni. Maze naraza ugatinya kunganiriza. Erega nari ntarakumenyera. Kandi rwose nge sinakunze kuvugana n'abakobwa kuva kera. Ewe, nawari no kukwiteza byo rero. Mfa mbese. Ikizo. Urabona se hari aho mwaye. Uzi ukuntu waje usa nabi we? Wambara ibintu bishaje byacikaguritse. Nawari kukwemera igisa kuriya pe. Nanjye ntabwo nari nkeneye rero. Kubera ibibazo nabaga nifitiye nanjye ntabwo nari nkeneye rero. Gusa sinari nzi ko mu rukundo ibyo wambara nuko usa nabyo babirebaho. Nabyo babirebaho da. Ukize nabonaga uri kibishaho. None warakiye wabaye bogari. Sigaye wambarana neza rero. Fambeze. Erega nawe bitabera. Buriya nuko bitinda kuza. Usasigaye kimwe. Iki kiseka niko nawe utajya upfa kwemera. Uhora wishimye. Iteko wazinze umunya. Reka nta mugabo w'igishinyanzu wirirwa yisetse ubusa. Ibyo si byo navuze nanjye. Ariko ujye unyuza mu namwenyure we. Reka ibyo sinabyishoborera ngiye yakaremye. Ute? Uzanyakira ukundi nta kundi. Uzajya utuma abantu bagutinya rero. Uzi ko ukigera hano nakubonaga ngahunga we. Koko se? Umvaga se nagutwara iki? Nabona gorishi ryinyo kurindi nyine nkibwira ko uri umugome. Umuntu aba yarababaye umwana. Ya ntuka turiwe gutya tubatwaranyuze hakomeye. Birumvikana ariko amateka barahindutse. None ujye ugerageza wishime. Hano se nakwishimira iki ko mabuje abaye ndakunkoramo umwuka. Sha, kamera byo ntiyoroshye. Mbona kubana naye bisaba kwihambira. Ako vuga gahoro hatakumva kaguhitana. Nta ubuza witura ku muntu ibiro byanjye ni isoko ariko njye ndumva nta gitangaza kirimo kwinjira mu biro by'umugore wanjye kereka niba hari ibindi ukuremo bitarakara ibyo nkorera mu biro byanjye numva bitakureba kuko ntunkoresha ahubwo mbwira uragenzwa n'iki narije kukureba ngo turebe aho tunyura dusangire agafanta tunaganire njye ariko sindarangiza akazi nta kibazo ndagutegereza ariko iryo sangira ni irya rubanza kibundi sohokera mu biro rwose nikoreye intuje ntuze kuntera icyugazi ariko madamu umva uzarakara ukageza ryari iyo ndakaye se hari igihombo wanditse nkiberaho urumva se njye natuza ntimbona urubavu rwanjye rutameze neza ngo bagire ngo mfitiye impuhwe rero umva kampi reka tuve hano hatagira n'usanga duterana amagambo dore amasaha y'akazi yarangiye kinga tugende ibisigaye uzabikoresha umva mu erega niba akize akazi yapfo yatakarangije umva mu zuba wigiye ntusime n'ibyo uranshushubika njyana he kutagira mu rugo ngo uhuru kwakira ngo nuko ntahari ariko se kare we mugore wanjye ubwo nduvuga uri bunyakire ni ariko wamviriye mu biro nkikorera akazi kanjye wa mugabo si igitangaza ra niba icyo ushaka ko tuganira niba ari umushinga ushaka gukora wawukoze ukandika ko n'ubundi usanzwe ufata imyanzuro utangishije ariko twahura iyo tuganira niko kandi wagiye wumvikana n'umuntu ko ntacyo byagutwara niwe wabizanye ariko ibikize hamwe rero ubibone wiyemeje guhangana nanjye rero niyo mpamvu ejo bundi wari ushatse gusezerera yakaremye utangishije inama iyo ntahayinguka wose ko wamuzanye utangishije inama ariko tuzize dushake aho twicara iki kibazo tugicoje tukivugutira umuti wa mugore nta kindi mvugana nawe yewe nakubwiye ko uriya muhungu ntamushaka wanze kumva ubu rero nzabikemura mu buryo bwanjye niyo mpamvu utora umwiyenzaho niko amafaranga umukata buri gihe ubundi uyakoresha none se azajya anyangiriza mureke njyewe si uko nkora rero ese ubundi wabibwiwe nandi niba atangiye kujya akundegaho ubwo ndumva ashoje urugamba mukenyere duhangane ntibyo umukorera ubikora abandi batabireba niko wowe nta sundi uratinya uvuga kubita umusore ungana kuriya ariko ye ubwo se uretse kukubaha buriya akujebye akuzamukanya akakujeba wamuva mu nzara ajya muramukirika n'ubwo muhoza se yaba yaratinyutse kumvamo mureke nawe ubwo ararenzwe araza kumbwira uwamugize umunyamakuru nako birahindutse nandarira mu rugo njye sinjya
nkoyana n'abanyamagambo ntandarira mu rugo rwose. None ubo ngikukura kuri iyo mashini uramenye utarenganya umwana w'abandi ntimwigeze mbwira. None niba atari muhoza ninde wakuzaniye ayo mazimu? Ndashaka kumumenya ninde. Ariko hano ni mu biro. Umva yewe hano ni mu biro, reka tugere tuganire ahandi hatuje. Nta kindi nshaka kumva, ibyo numvise birahagije. Ndeke nzabyikemurira mu buryo bwanjye, ndeka rwose. Abagabo barabona. Sokandi buhoro bya nkugo tubira amazi murahora zitaza kukwica koko kandi nkware gate kandi nkware kumvita gahinda kenshi nyaturujumba ndushye rwose. None se niki cyakubabaje? Sigari ko reka ninkwere wese ahubwo kutari kunywa nyama nta kinyuka kandabanywenywere inzoga wa mugabo we. Ariko ubundi mbwira ngira rwose ikibazo mfite tugishakira umuti ubundi tutahe tuva muri aka kabari. Umva gate ndakumva urugo rwanjye ndabona rugiye guhirima rwose. Habaye iki se kandi? Umva maze ninkwere ntotonye ni gutuma rwose ngabanya akabanya rwose. Urumva umugore wanjye yarahindutse bikomeye, ndubona hazi ikintu nshobora gukora kugira ngo asubire ku murongo. Ihangane rwose wese abibonye ryari bugiye? Bimaze igihe kinini. Mbona naracecetse ngira kwenda bizakemuka, ariko ndabona bigenda bifata indi ntero. Ariko si ibi ni ibiki koko? Umva Kamiri, ubu ntiyantekera ntiyamesera, ibi no guhindukira bisigaye ari ikibazo. Umva ubu narumiwe gusa narajumariwe. Ugati ibi ntibikibaho. Ikibazo ngo n'umwana w'umusore nazanye gukora akazi ko mu rugo da. Uwo musore sawe niyo migambi ya Kamire ngo Kamire ntamushaka. Uranyumvira? Yamugize ate se? Mubaze mubaze. Arambwira ngo nzamusubiza iyo namukuye, ngo niba ari n'umwana nabyaye nzajya mufashiriza kuri atari mu rugo rwe. Uranyumvira? None se nyine uwo mwana amupfana iki? Ntacyo ni ukuri, nta na gitupe. Namusanze bakunzira ikintu mva mugiriye impuhwe. Urumva bivuze nuko twari tunakeneye yuko dufasha imirimo yo mu rugo nuko mujyana. None se ubwo Kamira arigira ibiki? Simbizi rwose, nanjye biba byanyubiye. Umugore yigize intare mu rugo, urebye urwango yaguha umwana w'umusore, ukareba umwuka mu buri mu rugo rwanjye wagira ngo hari ikindi bapfa si gusa. Uzamurekera agenda amahoro ahera? Oya ntawe azajya, kwaba ari ugutiza umurindi urwango rwa Kamira. Iyo akaremye nta kibimubonaho, ngomba kumufasha kuvamo umugabo nkuko nabimusezeranyije. Yakaremye se n'uwo musore muri gupfa? Yego n'uwo. Ntawe ari kuwakoze amakosa niba waramuzanye mutabiganiriyeho. Ariko si biki? Ntawe uzi ko utambira nka Kamira. Umuntu yaranyibwiriye ko aba ku muhanda bwimbuka munyanya, ubwo usumba nari kuha musiga ngo ngiye kubanza kubiganiriza umugore. Genda rero wicaze Kamira mu biganiro mwitonze, nubona atabyumva uzamusezerere ushake uri uburyo wamufasha ariko atagusenyeye. Ngo musezerera? Musezerere? Oya oya ntibishoboka. Yewe yewe ye bugingo ntibishoboka, nampaye Kamira urwa rwo kunsuzugura. Iyo akaremye agomba kuguma mu rugo nta zindi mpaka. Tuwe yambara ushatse wakumvikana n'umugore wawe. Iyo akaremye agomba kuguma mu rugo nta zindi mpaka. Yeyeyeye dore cyangwa dore kuri imbarage n'ubundi wayibonye ni wowe ndewe cyangwa n'uwo musa? Umva sha urabona mberewe cyane. Umva n'uwakwangura ukwavu ntiyakana ko ruzi kwiruka pe. Wambaye neza rwose. Ahubwo se we uragarukira hafa? Ahubwo se ugira ngo hari aho ngiye? Ushatse kuvuga ko imyenda myiza gutyo ugiye kuyijyana mu gikoni? Rero wabo kabije ubwihane pe. Gasabwira ngo Imana igutunze inkoni urya ifi n'ifiriti mu mibyizi we. Ariko mfa n'ijisho iyo baguhaye butamwa biyongereraho na ngenda. Ubwo rero watakawe ngo bakubwiye ko wambaye neza. Surabona atambaye neza mabuja ko ndabereye. Yego wenda ibyo yambaye ni byiza kuko bituzuyemo ibirimo nka mimwe yazanye, ariko urwesha ya nka ruracyayirimo. Ubwo se ushatse kuvuga iki koko mabuja? Uyibagiwe se kumutirana utamara imbeho? Uko yambaye kose ntiyaberwa, ariko nanjye ndigiza nkana yaberwa ate n'ibyo atiguriye? Simbizi nge nabonye aberewe da. Ntiyakubwiye se ko imyenda mizima yose umubonana ariyo bugingo yamuguriye? Umugabo utabasha no kugura umwenda wo kwambara koko? Nge ariko ndumva ntacyo bitwaye.
Ikindi niba patrona namuguriye imyenda gitangira akazi ubu yatangiye guhembwa buriya na wazajya yiyambika. Kare umva mbese ngo karamuvugira. Ubwo wasanga yera kwifatiye ukamukunda dere ko abatindi badatana na karimi karyoshye. Icyakora bibaye ibyo. Waba ushaka kuribwa n'imbwa singiye kukubeshya mu. Ariko se mabuja ubwo ubuntu udakabye koko? No kuribwa n'imbwa. Ubundi wakomeje kwagiye wajya gukatireka tukigumira mu biganiro byacu. Ubundi komeruka ko wavuze ko ntacyo waganira n'ababoyi n'abanyaya. Umaze kubyimba kuri ushaka gushogozanya nanjye? Oya nawe utangiye kurengera rwose mabuja. Kuba nkoresha ntibuguha uburenganzira bwo kunyubaha ukurumva. Uko biri kose ntaraza hano wawe. Narindiho. Wari uri ho koko ntugasekwe. Waje nuka mugahuro warishwe n'inzara urwaye inda none maze kukondo rutangiye kunshingana. Babuja ndakubaha rwose ariko nawe ugerageza kunyubaha urumva. Uko ndi kose nanjye ndi umuntu. Ahose nyine wambwawe. Mutindi muvura amaso akaye gukanurira. Nawe ndakugaburira byimbye none ushatse kwiyeshesha nanjye. Uzi n'ikindi? Reka nigendere ngo uhamahoro. Umuntu abura se ntagabura se bujadi urumva nzashaka akazi n'ahandi. Subira mu kazi se nyine. Urajya hese wugira iyujya. Ndavuze ngo genda ngoze bira byombo bizi hano nona. Ndavuze mu kazi. Mabuja. Yakare. Mabuja. Uyu muntu uvuye kuri eskare ubu ntapfuye koko. Yakare. Nase kadahumeka mabuja. Umva muhoza. Urajya ukagabira gukora. Hamba ndagira. Kani ni ya telefoni yanjye irambitse ku meza mpamagara ubugingo. Uhamagara ubugingo cyangwa uhamagara ambulance. Mabuja aranadapfuye. Afunga umunwa. Ubu ntacyo nahita ngutangariza tugiye kugerageza uko dushoboye baba we ariko se ubundi yabaye iki yihuye nyiri imimazi arimo isabune bari bayimenye ku makaro ahubwo kuri esikariye aragenda akubita umutwe hasi yewe tate we yewe ndabona imana yahabaye igakinga akaboko naho ubundi rwose yashoboraga no kuhasiga ubuzima ubundi se buriya araza kubaho umuga ko namutiriraga se mbona atanyeganyega adakanura nyine yakuye muri kome gusa amahirwe akomeye twasanze atakomeretse ku bwonko bivuze ko naramuka avuye muri koma azaba yibagiwe ibintu byose nk'uko njye mbona bamwe nabo ariko bibagendekera oya yahumura ntabwo azabyibagirwa mani ishimwe wewe kuko azi umuntu yibagiwe byose biragora icyakora icyo nabonye nkurikije amafoto yasohotse maze kumunyuza mu cyuma umugongo we wababaye cyane reba ahangaha da aho reba haciyemo uturongo nyine ni amagufwa yacitsemo kabiri mana we ko reba amagufwa yacitsemo ari menshi ni menshi rwose biragaragara ko yaguye nabi ndetse aturutse hejuru cyane ikintu nabonye si umutwe gusa n'umugongo ugomba kuba wikubise ku kintu gikomeye cyane ni ku makaro uretse ko nyine hari amakaro yagiye yeguka hagasigara isima y'igiheri hari isima ishinyitse wenda niyo yavunye ayo magufwa si amagufwa gusa yavunitse rero n'umusokoro mu rutirigongo nawo wangiritse bikomeye rwose ko muga kuko ushatse kuvuga ko umuhungu wanjye adashobora gukira muga rwose turimo kugerageza uko dushoboye kuri n'umugerageze wenda hamwe no kwizera imana bizagenda neza kuri rwose muga kuko niyo mugenga wa byose ushobora kumureba hose nta kibazo ariko no kwinjira witonze cyane ntabwo ukubita urugi cyangwa urusaku urwo ariko rwose ngaho tambuka dore hariya mu cyumba cy'indembe ibyo ndabyumva rwose bijya kwa muganga iteka baba bagomba ituze ryuzuye ngaho tambuka umurebe ariko rero ntuze kugera utambugishije hari ibikoresho dukeneye uza kuza kujya kudushakira yego mbuga ndaje murebe ho gato nahita mbasanga mu biro byanyu nta kibazo ariko se ubundi nyine muga uzakintu yashyira mu nda ko nari nazanye kaji n'amata y'inshyushyu kuko ari muri koma akaba atabumbura umunwa urashaka serenge isukuye umwako gashyushye ukanyujije muri iyo serenge nyine ubundi ucishe muri sonda afite mu mazuru serenge ko ngombwa zifite rimwe mutera inshinge wafashe ukayizanira rwose ukagira imana umva njye n'ubwa mbere ngo waje umuntu umeze utya pe muri koma ndetse umurebe adahubuka ureke kunkanurira ntabwo yahubuka mbana arambuye matora hasi akaba ariyo muryamisha ariko uba muzima mu buntu ubwo nyayeho wangizwa n'iki uhirwe nsange matora yanjye itarangiritse wahita ugura indi nshyashya uyu ntiyayinyaraho mabuja aba yambaye pampegisi sinakwiyamye ariko kunyiriza umwana muri pampegisi mu buntu
pasoni wajye umwambika kabutura yonyine yahenyara mukayimesa ko cyo muhembe no kuri nyi mwambika giye kuryama gusa kugira ngo atangize amatamba mbese nzi kwazo nareza fite beba atangiye gukura sigaye yigaragura kayivo ku buryo nyayizagera kuri matira okay ejo zanyibutse nzashake sindi kwiri ubuso muzabona ngenda na sindi kwiri sinari kuzayikira icyo kiroge ngo ni yakarenye ariko uvuze gutyo uranyibutsa mabuja ubu koko ntiwakwijijisha ugasuye akaremye kwa muganga ariko wa muzima muho ubona ngiye kampire mfite umwanya wo gusura uriya mutindi wakwereka ukuntu mbabazwa n'amafaranga amaze kumugenda wakabaye ushima imana ko atapfuye ahubwo ntarese byari kukugwa amahoro byari kuruta iyo apfa nkaburana ntumviye ntawe upfa mbere y'isaha ye nyine buri gihe cye cyari kitaragera yiruta imboga mbi ntiziva ku mbeho ahubwo nyamara rero ukwiye kumusura kugira ngo bose atanakeka ibindi ariko uzi ko ari byo kandi ukwiye kujyayo ubu ngubu ataragarura ubwenge nkabe yanavuga uko byagenze nyamara buryoza ubwenge mabuja wakwijijisha ugateka potaje yoroshye ukamushyira ukanayimugaburira wigeze nk'umufitiye impuhwe nyine iyo nama niyo rwose rero kuko wambikiye ibanga ukabunangiriye inama nziza akira ngo uhembe mabuja murakoze cyane rwose wowe murakoze pe ndabashimiye reka rero nanjye njye kureba umwana wowe akira nyarukunza n'irifi nkoremo potaje nyine mpite njyayo ntutinde kandi ntabwo ntinda mabuja murakoze umurwayi wawe rero yarorohewe ibikomere byarakize imana ishimwe rwose kandi nawe mwarakoze kumwitaho muga ni ukubifashwamo n'imana tugiye kumusezera rero ajye mu rugo nta mpamvu yo kumugumisha hano nicyo rwose nazi tujye mu rugo tumwondoshe gusa hari ikibazo cyavutse muze mu biro byanjye tuvugane gato ni ikihe kibazo mutavuga numva muga niba ari ibinyerekeyeho nimubivugire hano nanjye numva hari icyo ukeka se none se ko ngerageza kweguka ngo nicare nkumva bidakunda muga ubwo sinavugaye nibyo se wemeze bite muga yewe n'ubundi ntacyo naguhisha ndumva wabimenye urutirigongo rwawe rwarangiritse bivuze ko se ntazongera kugenda muga ibyo dufitiye ubushobozi twarabikoze rwose wihangane ariko kuki ibi byose ninjye bikoraniraho koko wowe ugira ikibazo ya kare umva zemera ngurishe bimwe mu byo ntunze ariko nkuvuze impanuka yatumye umugara yabaye uri iwanjye mu kazi ugomba kugukurikirana ngo impanuka impanuka ya ese ko ari mabuja wanturitse ngo uruduka kuri esikariye kampire se icyo si ibintu bishoboka niko wugiye wari wambwiye ko ngo yari yanyereye mu mazi y'isabune umva muga ni ukuri guhuze niko madamu yambwiye kandi kuba byarabaye njye ntari mu rugo nawe urabyumva rwose nta makuru mfite ntabwo ari impanuka rwose ni mabuja wanti misasanze ndi kwiganirira na muhozi niba kugira ngo ndabeshya rwose uze kubaza na muhozi mugi ntakunga kuko urumva umugore wawe atari mu bibazo umva muga ndabyumva rwose umva iyo akari ndakwinginze ntuzagire umwungukiriza akari kampire wagusunitse nzakora ibishoboka byose muvuze kandi uzakira ariko mugi koko reka nkubwire nta mpamvu yo guhishira kampire wakoze ibi bintu kuko uyu mwana rwose yarababaye bikomeye ariko namuvuza agakira oya kuko nubwo muvuga ngo wamubaga amariko yo kongera kugera ni make cyane birashoboka ko atakira neza n'ubundi bikamusigira ubumuga ariko mwana nanjye nacumuye igiko mama yaranyanze arajugunya none ndabona n'urwango rukomeje kumurikirana nta nibere uze mabuja atumye mugara koko hari icyana mukoreye ntabwo nari ngiye ku kazi nabyumva ubwo wari wasubiye kwa muganga ariko yakaremye ko umuhangayikiye cyane ubundi nta yindi sano mugira na muganga arabimpeye uratangiye humura bamusezereye namuzanye ari hirya hariya yaguwe mu modoka ariko kamere nagorwa koko ubwo rwose ni iki ubwo suje umubebetana hano ni gatagara kandi uzaza ururimi rwawe wa mugore we
None uyu mugendera mu kagare se umuzanye hano ngo ajya sunikwa nande uje umusunika njewe se wabiteye byose ariko ye ariko kampi ubundi uje kugwana n'abakozi watewe n'ibyaha uramenye ntushyire mu byanyuma njewe ngira uko ngenda njewe narwanye nande kumbeshyera iyo karenye yabimbwiye byose ntibirwe wigira nyoni nyinshi none se sinaye namubwiye ngo prope mu nzu arasa nabi agatangira kunuka no kuntoteza ngo asanzwe akora akazi ke namuhagaze hejuru ga Ibyo uvuga urabeshya gena narabimenye byose wamusanze yiganira na muhoza utangira kumutuka akubwira kuri kurengera uramusunika ariko ubundi reka nkubaze ko nkubaze ukinumira uyu ni umukozi gusa cyangwa ni umuhungu wawe ko numva umwizera kundusha kandi genda umugore wawe nakwizera nti nakwizera nti kandi utazi guha agaciro ikiremwa muntu ibyo se bisubije ikibazo cyanjye nakubajije ngo wowe ni uyu muhungu mupfana iki ubundi se ninde uzajya yirirwa musunika muri ako kagare numva uvuga ni wowe wamumugaje urumva uzareke akandi kazi ujye umwitaho agomba kuba hano ninjye wamukuye ku muhanda aho yiberaga nubwo yari akenye ariko yarigenzaga njyewe se narekeshwa akazi kanjye no kujya nirirwa asunika amagare y'abafite ubumuga ibyo byibagirwa rwose umva reka mugore uranse tubakize amahirwe ntiyapfa ntabwo wakabaye uri kwigirayo ngawe wivuga yandonga utyo urumva nubu ntiwakabaye woroherwa nuko adafite gikurikirana nibyo byakurokoye ariko azagira ikindabo kubera ubwo bugome bwawe nzakujyanira mu nzego z'umutekano ngagira ikindaba yaba iki se kirenze iki ngiki najyanira aho n'urwo apfuye siruto cyakora wundi muntu ni mugari yesi nari nzi kuri inyamaswa gutyo njyewe ndi inyamaswa gusa mbisubiyemo azagira icyaha uzabiryozwa umurebe wirebe nabyo ndeba reba miki bavuga batarabona ariko si ryo zuba nturi kuryumva we shaho se nigire nte ko nabuze uri nkuraho ninde se ubundi wagusuye muri iki gitondo mabuja nyine numvaga mfite imbeho musaba kunzana kota akazuba none se ubu ntabona ko ricaye noneho kuki utaje kuri gukuraho aha ntumbaze wenda wasanga huze da ariko mujyane mu gacucu ritakunangura da ahubwo njyanye mu nzu nkiryamira wabo nkoreye rwose ariko uracyaye kuri mu biki muho uri mu biki iyakaramye yaransabye kumujyana mu nzu ngabe yiryamye nyenyenyenye subira mu kazi kawe se nyine uwo mata y'umwana wanjye abiriye mu ziko nakumva igifaransa umbwira nari nagabanije umuriro ariko sinkuko imbere se sinkavuga ngo nawe unsubize hasoni ariko mabuja niba ari niko se nagukoreye ubu ntiwamanye bihagije koko ariko abantu ntibakavuge ngo nawe ukire niyo mpumuro mbi iva mu kanwa kawe hasoni ubusa agahanga kanjye ni amasaka mwanitse kuri iri zuba mabuja mwagiye mungira n'impuhwe ko hamahamwe ubanza ubone ahubwo ntacyo urabona ariko koko nacumuye se wowe watumye bugingo nkura ku kazi kanjye kantembaga ngo njye nirirwa ngusunika se ubucyo nkeneye cyose sintega amaboko kandi narihaga ubuse njyewe ndasetse cyangwa byose se wowe wabiteye nsunika ntacyo ngutwaye se wowe uryana umururumba ntibikugere ku nzoga ubu uyu musore ufatika utu tubaraga twanjye duke twajyaga kugushyigura uruzingo gusa eto uruzingo mabuja nanjye sinari nanze kubyuha nk'abandi rwose mbese mfashe umwure kuri iri zuba naryo ritamuwe ni ukuri ndakwingiye ubona ryakwihuta nangakira agahaye ko guhora ngusunika mabuja ugeze nawe unyifuriza gupfa koko urwango nkwanga nakabaye ngukuraho wenda nkakwirega ariko naba nkorohereje komeza ubabare wumve ingaruka zo kwizirika aho udakenewe none se bose ko ari we wanyisabiye kuzana nawe nicyo uzira nyine bugingo yihaye kujya mu bitamureba gushaka abakozi ninge byarebaga yekampire nanga umuntu unyivangira mu nshingano ari ibyo bintu by'abandi bitundu rusaranga rwose ibi bintu ko twabiganiye no gusobanura icyabinteye uzabivuga ugeze ryari uyu mwana w'abandi agomba kwishyura kugeza ryari wumva niba umufite uyu muwese wamushubije wamukuye cyangwa ukamujyana aho abandi bana bameze nka we bati cyabi urankubise wagakubitwa n'umubare kubera iyi nshaka rafu koko kijyayo kirayi mbisaba cyo ntazi niko hasoni urankubise kubera iyi nshaka rafu koko ubu yabita amico nkuragura nzongera kumva ushinyagura undi mwana ntabwo ushobora kungira wamushakiye zundi ubu uzajya umwitaho njya nkisubirira mu kazi kacyaka ukabura kacyaka ukabura agenda niteho niwe wamumugaca hasoni kandi nzongera no kugupfura urambona ntavuga se ndavuga ariko sawa iyo kare ubundi wariye kirya se kirya ibiti wowe ariko byo nta kibazo izuba niryo rimereye nabi gusa niko kampi ndakumva wowe nsimbuka buriye iyo kare ubu ni ubwo ko mutaramu cyari kuva mu gitondo ariko nzabura guhangayikira boyi nabyaye mpangayikira umugabo ungana gutya niba ashonje se teremusi aho zibikwa ntahaze byajya akagutya byanywa nyakunywa nzoga nkwe basi ariko ubundi ubu uvuga uba wumva neza wabanje kubitekerezaho hasoni arajya kwisukira icyayi cyo kuba mugize nuko agende se nyine mujyane muri saro none aha ngaho muhe icyayi ndabigutegetse kandi erega yabonye abasha muhoza
Muho, uranyumva neza? Ndakumva. Nawe uzongera kujya utaragaburira ya karimi uzambona. Uranyumva neza? Mumbabarire. Ndabikubwiye kandi ubwa mbere n'ubwanyuma. Hasoni. Ariko ni utegeka hano ubundi. Ibintu bigomba guhinduka. Mabuja, kunyitegereza cyane. Ese undi waje ryari kumera kuri mu cyumba cyawe? None siri gutekereza ibiki byatumye utambona. Maze akanya rwose katari gato nguhagaze imbere. Ewe, narindi kure mu bitekerezo. Maze iminsi nkwitegereza n'ubundi nkabona ko wahindutse. Ikibazo ufite ni ikihe? Ibibazo se bijya bibura mabuja. Wowe ikibazo ufite ndakizi. Watangiye kumera gutyo ukimara kumva ko mushuti wawe yajyanwe mu bitaro. Ahubwo mwamara urushye nkajya kumusura ubwo mwiriwe hano mabuja. Sinumvase ko ari muri koma. Uramusura se ubundi akuvugishe cyangwa namenye ko wahageze? Nta kibazo, ndapfa kuhagera murebe. Mbabarira, ndakwinginze. Nta kibazo, nurangiza kumesa imyenda witegura ugende. Ibindi ndabikora nta kibazo. Murakoze cyane mabuja. Ariko se yakaremye yaranyereye koko? Muze ambwiye ko ari nyirabuja wamusunitse. Ariko yambwiye ko ari ibanga. Nawe ntuzagira undi ubibwira. Icyo uvuga ni ukuri? Uzi ko Kamere yabanye amaso koko? Ubwo se yagiye kumusunika biturutse ku kigo? Bwarasanze biganira na Muhoza asa mwiyenzaho. Undi amubwiye ko akwiye kumwubaha ahita amusunika. Mana yanjye, najyaga ngira ngo ni ubwibone gusa. None ndumva n'ubugome rugeretse. Yewe, Kamere yaranze abaye akahebwe pe. Muhoza nawe naramwanze. Guhishira ubugome nka buriya ni ukuba umufatanyacyaha. Yewe, ntiwamurenganya, wenda yatinye kubivuga kugira ngo atabura akazi ke. Nta rwitwazo rari nagende, nawe ni umugome. Avuye muri ruriya rugo se ntiyabona ahandi akazi. Uravuga gutyo kubera agahinda k'ubukunda wabirenganiyemo. Ubuse nyabimba yo nkwica ubona ntabigambiriye wamvamo? Oya da, sinakurega na none. Ibyo ari byo byose Kampire, nubwo tumuziho amahane, ntiyashakaga kwicira Karema. Wenda yamusumise arakaye. Ariko ntiyari azi ko ari bwo bikaba byanagera hariya hose. Ntacyo wakora cyane ubishaka atabikoze abigambiriye. Nubwo ntacyo nabikora kuko nta bubasha mfite. Ariko Imana yanga akarengane, izamwitura ibyo yagiriye akaremye byose. Mureke nawe isi ntizabura kumwitura. Ashobora gukomeza kugira abana b'abandi nabi. Akazisanga yahemukiye n'uwe. Ibyo si ubwo byabaho mabuja? Ntiwabimenya uracyari muto. Gusa umuhanga yaravuze ngo igisiga cy'urwara rurerure kimenye inda. Kamere nayo mureke azabona rirwa. Koko kucya amahirwe akomeza kuguhunga. Nuko wabaye koko. Harya wowe ngo urinde uzindi tuza kurira mu rugo rwanjye madame. Nitwa Mukanyana. Ninjye mubyeyi we yakaremye. Igihe cyose amaze hano se ubu nibwo wibutse kuza kumusura? Ugira ngo se nari nzi aho aba. Mbega umubyeyi gito. Oya rwose. Uricyaruka ryo ukaryama utazi umwana wawe aba koko. Erega urabivuga nta n'isoni. Ntugacire umuntu urubanza utazi ibyo arwana nabyo. Yakaremye ni umusore mukuru, sinari kumuhangayikira nk'igitambambuga. Ikindi kandi yaje kuba hano n'ubundi tumaze igihe kinini tutabana. Ndumva ibyanyu ari umugani da. Wamwirukanye mu rugo se, none urumva wamukumbuye? Sinamwirukanye, ahubwo ni inkuru ndende mada. Mbwira muri make iby'iyo nkuru yanyuze, none ntaho ndi bujye. Ndumva afite umwanya wo gupfusha ubusa. Ubundi yakaremye, sinjye wamwikuriye mu nda. Ngo iki? None se mupfana iki? Ko witaga umubyeyi we? Hari umusore w'ikirara wari utuye hafi y'iwacu aho mvuka. Yakundaga gushuka abana b'abakobwa akabasambanya, abandi akabafata ku ngufu. Ugize ngo aho uvuka? Uvuka he ubwo? Ni kure rwose ahahoze hitwa mu Kinyaga. Yo, nduva tuvuka hamwe. Ye? Nyine wari ukimbarira rero. Hari umwana w'umukobwa, uwo musore yaje gufata ku ngufu ndetse anamutera inda. Mbega umusore w'umuhemu. Uwo mukobwa amaze kubyara rero yazaniye uwo musore umwana we. Umusore ararakara, avuga ko ntawe akeneye ndetse ashaka no kwica urwo ruhinja. Ese ubundi uwo musore kuki batamuhanaga ko numva yari yarigize ka bushungu? Ni ikirara, yari ikirara kibi. Nari ntararangiza inkuru rero. Urwo ruhinja si byarwo byaje kurangira bite? Uwo munsi rero natambutse ahantu nsanga abantu benshi bahateraniye. Hari induru nyinshi. Njya kureba nsanga uwo musore afashe urwo ruhinja runaganitse agiye kurwica. Ndarumwaka ndarujyana. Ko numva ari umusamariya w'impuhwera, njye namureka akamwicira sinakwivanga mu bitandeye. Oya, nabisabiye n'uburenganzira mu buyobozi yakaremye ndamurera.
gusa nyuma naje gushaka umugabo akajya nyangira umwana kanamubuza uburyo nibwo umwana wanjye yamenenganya ava mu rugo aragenda nyoberwa iyo yagiye waba se wikigirwa ruhinja warufatiye ese uwo munyagwaho byaje kumugendekera bite uwo musore se yaje kuzasambanya umwana w'umukobwa arangije aramwica baramufata rero bamukatira igifungo cya burundu mana yanjye we ayo mana yanjye wunda bigira ndi we wayukize niyo mpamvu nahoraga mbona isura ya yakaremye hari aho nyizi gusa mpumva ntayibuka neza ushatse kuvuga se yo none si muri umbwe yabaye muhe mwaka wenda ntabandi kwitiranya ibintu ndakeka hashize nk'imyaka 26 nibishoboka we nibishoboka bigenze bite yakaramye n'umwana wanjye w'imfura we ugize ngo ukikampi ko wanyu ufite umwana urabimisha narabigwije kuko numvaga nshaka kwibagirwa amateka yanjye mabi none biranze birankurikira yakaramye n'umuhungu wanjye ibi bintu ntibishoboka ukiriho ntacyo amaze akazamwereka ko wowe waba mama ndi mama wawe ibi ntibishoboka narabivuze ko ubugome bwawe budashobora kuzagusiga amahoro ifu yawe ntiyamugaye kubera wowe usubaze bankuzerekeza sigaho kunyishima hejuru nawe nyishima hejuru ntese none se nari mbizi ko ari umwana wanjye cyangwa ko namusunitse ngira ngo asubire mu kazi ndashakaga ko amugara ugize iki madamu ugize ngo niwe watumye umwana wanjye amugara gutya ntabwo bigarukira aha reka njye gushaka abayobozi ayiwe mbabarira rwose mubyeyi sinabonye rwose mbabarira rwose ndakwinginze yoo nyakaremye umwana wanjye ngusabye imbabazi umwana wawe wahora kunyinyingira kugukunda no kugufata nk'umuntu yo kumwumvira ibi byose ntibiba bibaye igira ndeka nipfira urwo mfuye gihe mbabarira mwana wawe urumva nakubabarira ni uko ugize kumbyara uranjugunya ugize kunyaga ntacyo ngutwaye ibi byose urabyibuka uribuka ibi byose wangiye kugeza mugaye rwose ndabyibuka genda nta mbabazi nguhaye nazo ngufitiye umva kandi nta nizo ukwiye nta mbabazi nguhaye sheri wayo ukaza biriya karamye n'uyu mubyeyi mbabazi nukuri ndicuza ibi byose nakubabarira kwisha rugatimaza wataye umwana baramujugunya itazi yawe ariko ubundi umuntu wazagira umutima mubi nk'urwago nk'uko rwawe kuko ngo wagiraga iyakaremye rurenze urugero urwaye nka cya gitega cy'urwara rurerure kimenye inda niba umbabaye rwose nanjye nicujije mbonye ko umuntu akwiye kubaha bose kandi ko umubyeyi akwiye gufata umwana wese nk'uwe n'umubabarira ndahinga